Hello my guys, yeah. Uyu munsi tugiye kurebera hamwe business ugiye gukora nta gishoro. Icyiza cyayo ubikuza kuri MTN and Tigo, Airtel cyangwa Tigo. Ni ukuvuga ngo rero icyo ugiye gukora, uraza hano muri Play Store, wandikemo Game Rush, Game Rush. Ni ukuvuga ngo iyi business nta gishoro isaba, ni free kandi amafaranga ugahita uyabikuza ako kanya. Icyo tugiye gukora, tugiye kuyinstallamo kugira ngo tubone ubiyikoresha. Nkwibutsa, nimba uri mushyashya kuri ino channel, kora subscribe tujye tubana muri video, wibuke kandi n'inzogera kugira ngo video zose tuzajya dushyira kuri channel zijye zikugeraho ku gihe. Okay, ndakeka imaje kujyamo, iri kwiyinstalla, then imaje kugeramo urayikandaho, then barahita bakuzana kuri browser imeze gutya. Wowe icyo urakanda, urakanda agree, urakanda agree. Urabona ko barakubwira ngo ino mu gucreatinga account imwe ntabwo ikoreshwa VPN. Icyo urakora, uraza ukanda hano handitse ngo "Continue with Google". Tugiye gucreate account, then ndaza kukwereka n'ukuntu turakuraho amafaranga. Okay, turi kujyana. Okay, barahita bakuzanira email ufite muri telefone yawe, then noneho nawe urahita uhitamo iyo ukoresha. Okay, njyewe ni iyi ngiyi niyo nifashishije, then mpite nkanda with continue. Okay, ubu ngubu ndakeka account yacu igiye gufunguka. Hano hejuru, hano handitse example, urashyiramo itariki wavutseho. Aha hano urabona male, wowe urashyiramo nyine bitewe n'igitsina cyawe, then warangiza wemeze. Okay, account yacu yamaze gufunguka. Weho turi kubana, ibuka rwose ukore subscribe. Urabona hano hejuru nta kintu kiriho. Aya mafaranga turava hano tumaze kuyabikuza. Weho videwo uyikurikire mpaka igeze ku musozo, kuko iraza kugufasha nawe. Okay, uraza ukanda hano hirya ku ruhande, then nurangiza uze umanuke. Urabona ko hano bari kuguhaho kwandika ngo "Verify friend". Icyo urahita ukora, urandikamo MG4BJP mu nyuguti nkuru, then nurangiza ukore submit. Numara gukora submit, barahita bakubwira ngo "Successful, successful". Ndakeka yamaje kuba, urabona n'amacoin amaje ahise ahagera. Okay, urabona tumaje kubona coin zitari nkeya. Coin twazibonye, coin 500. Iyo ukimara gushyiramo iriya code, barajya bahita baguha coin 500. Iyi code niyo uraza gushyiramo bakaguha coin 500. Okay, uraza ukande kuri video, then ushaka kureba video urakanda hano handitse video, nazo zirahita ziza. Okay, kadukomeze. Tugiye gufungura aha kano ka kabiri, niko nanone tugiye gukoreraho iki amafaranga. Okay, kadukomeze. Uraza hano uyemerere uyifungure. Urayifungura kande okay, then barahita baguha application, bahita baguha izindi application arizo ngiye kukwereka. Okay, numara kuhakanda. Urabona biri kwiloadinga hano hasi, bita byiloadinga. Tumaze kuyemerera, noneho harahita haza izindi application. Urabona izi application zifite weho icyo urakora, uraza ukayishyiramo bitewe nyine n'ibyo ushaka. Urabona hano barakubwira ngo imara iminota 3. Imara iyo umaze kuyishyira muri application zawe, urayidownloadinga, then ikamaramo iminota 3, then bagahita baguha ariya macoin 400. Barahita baguha amacoin 400. Reka tuze tubikore turebe. Ugize ikibazo hatari nk'ibyo uri gusobanukirwa, nyandikira kuri WhatsApp kuri zino nimero ziri muri screen yawe. Okay, hano urakanda download. Hano tumaze kudownload, turi kudownloadinga ibya application igiye mu kanya igiye kugira ngo tubone izindi coin 400. Nawe hariya tugiye kuyidownloadinga, then tukayikoresha. Ahangaha uraza uhitemo nyine nawe ufunguremo account nyine, ubwo ni ntuzi uraba ufite, then iminota 3 nishira ukupe usubire inyuma. Numara gusubira inyuma, urasanga baguhaye iki? Andi macoin. Urabona ko za zindi 400 nazo zahise zijyaho, zahise ziba 900. Tugiye gukora iki? Tugiye kubikuza. Uraza ukanda hariya mu nguni, then urabona urascrollinga ujya hasi, urabona ko hasi handitse amafaranga y'u Rwanda, then urangiza ushyiremo nimero zawe. Numara gushyiramo nimero zawe, ukande checking. Urakanda checking, then bahita baguhereza ubwoko bwa simukadi yawe washyizemo. Urabona barambwiye ngo ni MTN, then tugiye kuyabikuza aze kuri MTN yacu. Coin 900 baratubwira ngo zirahagaze amafaranga 110, then uraza uzihitemo. Numara kuzihitamo, ukande top up. Urakanda top up, urategereza mu kanya gato k'iminota mike. Hari n'igihe baragusaba kuverifiya isura yawe. Urabona ko amafaranga amaze kungeraho muri kano kanya, igiceri cy'110. Urumva ko rero ufite umwanya wakomeza ugakora, wagira amafaranga menshi. Icyo ugomba gukora ni subscribe, tukajya dukomeza tukajya tubana no mu zindi video zizaza zikurikira. Turi kumwe, cawu cawu.